Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuzana si Yesu ashimwe abumva kandi muri kwitegereza Kwizera Yesu TV mu ijambo ry'Imana turabasuhuje mwese aho muri hose mu izina rya Yesu mwakire imigisha y'Imana tugiye kumva ijambo ry'Imana ijambo ry'Imana ry'uyu munsi tugiye kurisoma mu butumwa bwiza aho bwanditswe na Luka igice cya gatanu tugiye gusoma ku murongo wa mbere gusa reka tubanze dusenga Imana. Mwami Yesu, tugushimiye kuduhaye amahirwe yo kumva ijambo ryawe, tuguhaye ikaze Mwami wacu, Imana yacu, ngwino ubane natwe, utwigishe, buri wese uri kumva ijambo ryawe, n'abazaryumva nyuma, buri wese abashe kunguka, buri wese abashe kumva icyo umutangarije, kandi ushoboze gushyira mu bikorwa ibyo dusaba, mu izina rya Yesu, amen. Umutwe w'amagambo uravuga ngo Yesu arobesha ifi nyinshi. Ariko ijambo tugiye kuvugaho kuri uyu murongo wa mbere gusa ni ijambo rivuga ngo bamubyiganaho ngo bumve ijambo ry'Imana. Ariko reka musome uwo murongo wose uko wanditse ngo Yesu yari ahagaze mu kibaya cy'inyanja ya Genesareti, nuko abantu benshi bamubyiganaho ngo bumve ijambo ry'Imana. Hano harimo inshinga zigeze kuri ebyiri, kubyigana no kumva ijambo ry'Imana. Abantu babonye ko Yesu ageze muri icyo kibaya cy'inyanja, abantu babimenye baza ari benshi baje kumva ijambo ry'Imana. Kuko hano basobanuye impamvu abantu babyiganaga, abantu ntabwo babyiganye bajya mu isoko, ntibabyiganye bari gushaka ikindi kintu kindi, ahubwo babyiganye kugira ngo buri wese abashe kwiyumvira ijambo ry'Imana. Iyo hajemo kubyigana ni uko buri wese abashakisha uburyo we ku giti cye abasha kugera ku cyo ashaka. Icyo rero buri wese yashakaga aha ngaha cyari ukumva ijambo ry'Imana. Noneho babaye benshi, ntabwo abantu bashobora kubyigana batabaye benshi. Iyo abantu babaye benshi niho babyigana, kandi iyo babyigana buri wese ashaka kubona umwanya we, cyangwa se abashaka kugera ku ahantu ashaka, cyangwa se abashaka kugera ku ntego agamije, buri wese aba yitekerezaho avuga ati ibyanjye bitungane mbashe kumva jyewe ubwanjye ijambo ry'Imana. Aha ngaha ngo babyiganye kuri Yesu, abantu barabyigana cyane baza ari benshi kuko bamenye ko Yesu yageze aha hantu. Uyu munsi ibi bintu ntabwo byahindutse cyane, iyo ndahaye yahindutse uburyo, ariko mu by'ukuri abantu bazi agaciro k'agakiza, cyangwa se abantu bazi Imana, cyangwa se abantu bazi icyo bashaka, baba bashakisha uburyo bwose bushoboka kugira ngo bagire amahirwe yo kuyumvira ijambo ry'Imana, kumva buri wese ku giti cye ko akumva ijambo ry'Imana. Hari uburyo bwinshi rero muri iki gihe hari uburyo bwinshi abantu bashobora gukoresha, ariko reka twivugire aha ngaha gusa muri iki gihe Yesu yari ageze muri iki kibaya cy'inyanja ya Genesareti, abantu baza babyigana ngo bumve ijambo ry'Imana. Uyu mwanya ndi kuvuga ijambo ry'Imana nahawe, ndi gutangaza inkuru nziza ya Yesu Kristo, ndi gutangaza ubutumwa bwiza Imana intumye kubagezaho, ndi kuvuga ijambo ry'Imana nahawe n'Imana. Aha ngaha Yesu
ageze ahangaha mu kibaya abantu bakayitwara kuriya birerekana inyota bari bafite birerekana inzara bari bafite yo kumva ijambo ry'Imana bigera aho babyigana ntabwo kubyigana biba byoroshye abanyantege nkeya bashobora kutabyungukiramo cyane ariko ibyo byose buri wese abagerageza ati nshaka ukuntu nanjye mbona akanya mbese mbona aho mba mpagaze nanjye mu cyase mbona aho nicara kugira ngo numve ijambo ry'Imana uyu mwanya ni umwanya wo kugira ngo noye nibutse abantu ko hakwiye kubaho inyota hakwiye kubaho ishyaka hakwiye kubaho kugwa kubiharanira gushaka gushakisha uburyo ku mbese gukoresha gushyiramo n'imbaraga rwose urumva byazakoreshejwe byanze bikunze kugira ngo umuntu abashe kubyigana abashyiramo agatege bashakisha uburyo bumva ijambo ry'Imana uyu munsi uri kubyigana gute uri gushakisha gute uko uburyo wakora ijambo ry'Imana uyu munsi uri gukora effort uyu munsi gushyiramo intege zingana gute kugira ngo ubashe kumva Yesu ubashe kumva ijambo ry'Imana iri shyaka rero iri shyaka niryo Imana yatumye uyu munsi ngo mbagezeho aba barabyiganye bashaka kumva ijambo ry'Imana riva muri Yesu aba barabyiganye bashaka kugira ikintu bunguka bati Yesu ntaducike Yesu abashe kugira muri iki kibaya Yesu ageze hano iwacu ntakwiye kuducika tutabashije kumva ijambo ry'Imana bagira ishyaka barahirimbana barabiharanira kugira ngo bumve ijambo ry'Imana kandi koko babashije kuryumva kuko buri wese yarabyiganye kugira ngo abashe kumva ijambo ry'Imana harimo ishyaka ahangaha harimo ubushake harimo gukunda ijambo ry'Imana ahantu harimo icyigisho gikomeye cy'uko umuntu wese akwiye kugira ishyaka ryo gushaka uburyo yinjira cyangwa se yumva ijambo ry'Imana uburyo umuntu akwiye kugira ishyaka mbese ku buryo abasha mbese kwereka Imana ko ubishaka no mu mutima wawe bikwiye kuba birimo umuntu wese akwiye kugira inyota yo kumva ijambo ry'Imana akwiye kugira ishyaka ryo kumva ijambo ry'Imana buri wese akwiye gushaka uburyo ashyiramo agatege kugira ngo ibintu by'Imana cyangwa se ijambo ry'Imana abashe kuryumva cyangwa se ibijyanye n'ijambo ry'Imana ibijyanye n'umurimo w'Imana ibijyanye mbese iyo Yesu yageze ahantu iyo presence ya Yesu yamenyekanye ahantu umuntu akwiye gushyiramo agatege n'ubushake n'ishyaka kugira ngo amahirwe abonetse yo gucika iyo Yesu yaje ugomba gushakisha uburyo amahirwe atagucika Yesu ntakwiye gucika utumvise ibye ntabwo ijambo ry'Imana rikwiye kuvuga ngo rigucike utumvise icyo Imana igutangarije ukwiye gushaka uburyo umenye icyo Imana ishaka kuvuga uwo mwanya muri iri jambo rero ry'uyu munsi ni ijambo Imana ishaka kureba ufite ishyaka ki ryo kujya wumva ijambo ry'Imana ugira umwete ungana ute kujya wumva ijambo ry'Imana ukora effort ingana gute ushyiramo agategeka angana gute kugira ngo wumve ijambo ry'Imana ijambo ry'Imana mukwiye gukunda ijambo ry'Imana mukwiye gukunda Yesu mukwiye gushaka uburyo Yesu atabacika mu gihe hari ibimenyetso byerekana ko Yesu yageze aho ngaho muri karitsiye yawe ukwiye gushakisha uburyo Yesu atagucika utumvise icyo agutangariza ntabwo Yesu akwiye gutambuka ngo wumve ko atambutse kandi byashobora ko wanamubona Yesu akwiye gushakisha ukwiye gushaka uburyo umugeraho ukwiye gushaka uburyo amahirwe ubonye atagucika kuko Yesu yaje muri karitsiye yawe Yesu yakoze ku buryo umenya ko yageze aho ngaho Yesu akoze ku buryo wumva ko ari ijambo ry'Imana ririmo kuvuga ubu ukwiye gutekereza ukwiye gushaka uburyo ugira ishyaka mu bintu by'Imana mu kumva ijambo ry'Imana mu kugira ngo Yesu atagucika utuvize icyo agutangariza kandi wari ufite amahirwe yo kugira ngo umwumve tujye gusenga Imana ufite ishyaka rigana gute ryo guhirimbana ahangaha barabyiganye kubyigana kwawe bihindura ishyaka ufite ishyaka rigana gute ryo kugira ngo wumve Yesu ufite umwete ungana gute wo kugira ngo wumve ijambo ry'Imana uha agaciro ki amahirwe ugenda ubona mu buzima bwawe kugira ngo wumve ijambo ry'Imana kugira ngo mbese nawe ube gucikwa n'amahirwe Imana igushyira imbere Imana ikwegereza kugira ngo bitanakurushya Imana ikakwegereza Imana ikakwegera kugira ngo bitanagucika cyangwa se utagira n'ikibazo cyo kuba wabona amahirwe ni gute amahirwe Imana igushyira imbere uyafatisha amaboko yombi ni gute yabyaza umusaruro ni gute ugira ishyaka ryo kugira ngo bitagucika ni gute ugira ishyaka
mu bintu by'Imana ni gute ugira urukundo n'umwete wo kugira ngo Yesu atagucika ijambo by'Imana itagucika utaryumvise cyangwa se igihe uryumva ugira umwete ugana gute kugira ngo wumve icyo Imana ishaka kuvuga muri iryo jambo uyu munsi ni umwete Imana ishaka kugira umwete mu ijambo ry'Imana ugashaka ijambo ry'Imana ukumvira muri Imana ukagira ishyaka ryo kumva Yesu reka dusenge Imana Mwami Yesu hariya barahirimbanye barabyigana kugira ngo bumve ijambo ry'Imana kandi kuko bararyumvise dusabye Mwami kugira ngo ushyire inyota n'ishyaka mu bantu barimo kumvira ijambo kugira ngo bajye bashakisha bashyiremo umwete bashyiremo imbaraga bashyiremo ubushake bashyiremo urukundo kugira ngo ijambo ry'Imana rye kugira ribacika mu gihe bari begereje ahubwo bajye baprofita ayo mahirwe yo kubacika ahubwo babyaza umusaruro bamenya icyo uvuga kugira ngo bashyire mu bikorwa mu izina rya Yesu Amen. Imana ibahe imigisha mu izina rya Yesu Amen. Yesu niwe nshuti yacu ni utwikorerera.